Abantu b'Imana mwongeye kwirirwa. Yego yego. Yego. Amen. Mbonereho n'umwanya wo gushima Imana uburyo twagiye tubana mu byigisho twagiye twigana, ariko muri uyu mwanya tukaba dushima cyane urukundo Imana idukunda itugaragariza uko bwije n'uko bukeye. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Amen. Nanone isabato nziza, Imana ibaha umugisha cyane. Nshimire umaze kuririmba mire, nshimire abayoboye gahunda zabanje, Imana ibaha umugisha. Uyu munsi dukomeje kwiga ibyigisho byacu, icyigisho tugiye kwigana kizanakomeza no ku munsi w'ejo. Ni icyigisho cyo kubumbura igitabo cy'amateka. Mu by'ukuri mu gitabo cya Bibiliya tubonamo ibintu byinshi. Reka mbabwire ko icyigisho cy'uyu munsi turi bwige ibintu bikomeye, nifuza yuko bibaye byiza mwazakomeza no kubyiga ku giti cyanyu, ariko igihe kirageze kugira ngo tugire byinshi cyane tumenya. Mu gihe nk'iki ngiki, ni igihe cy'amateka adasanzwe, ariko Imana ikaba ifite umugambi mwiza ku bantu bayo. Tugiye kwigana amagambo rero avuga ngo kubumbura igitabo cy'amateka. Hari igitabo cy'amateka y'inyokomuntu cyagombaga kubumburwa nk'uko tubisoma mu gitabo cy'ibyahishuwe. Ibyahishuwe igice cya 5 niho tugiye kwigana. Turiga igice cy'ibyahishuwe igice cya 5 n'icya 6. Icya 5 ntabwo turi bugitindemo, turakinjiramo dutambuka twinjira cyane mu gice cya 6 cy'ibyahishuwe, aricyo nifuza yuko twigana. Ariko by'umwihariko turaba tureba cyane ibintu bidasanzwe, uburyo Imana ikunda ubwoko bwayo, ikunda itorero ryayo. Hano ibyahishuwe igice cya 5, titre iravuga ngo umwana w'intama n'igitabo cyafatanijwe ibimenyetso 7. Ibimenyetso 7. Aha wenda turaza kwibaza ese uko ibitabo by'iki gihe biteye, dukurikije wenda uko nk'iki gitabo giteye iki ngiki, niko bino bitabo, igitabo Yohana yeretswe cyari kimeze? Oya. Ukurikije ibitabo bya kera mu gihe cya Yohana, ibitabo byabaga biteye mu buryo bumeze nk'umuzingo. Rero niyo mpamvu buri makuru, kugira ngo amakuru ari muri ibyo bitabo atandukana ataza kwivanga, bashyiraga icyo bita ibimenyetso cyangwa se seal. Mu cyongereza ni seal. Noneho iyo seal yatumaga icyo kintu kimeze nka chapitre, iyo chapter ubwayo iba iri ukwayo, n'iyindi chapter ikaba iri ukwayo. Iyo wazinguraga rero, wazinguraga uhereye ku cya mbere, wamara kufungura, wamara kugisoma ugafungurira mu cya mbere, ugafunguriramo icya kabiri, mu cya kabiri ugafunguriramo icya gatatu, gutyo gutyo. Ibi rero Yohana yabyeretswe akurikiza uburyo bwo kwandika bwari buriho mu ijana rya mbere mu gihe yari ariho. Umurongo wa mbere uravuga ngo mbonana iyicaye kuri ya ntebe igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere n'inyuma. Iyicaye kuri ya ntebe, niba mushaka kumenya iyicaye kuri ya ntebe yari inde, murebe muri Daniyeli igice cya 7. Muri Daniyeli igice cya 7 hatubwira umukuru nyir'ibihe byose wicaye, kandi yari yicaye ku ntebe. Daniyeli, icyigisho cy'uyu munsi ni icyigisho gisa naho gikomeye cyane. Niyo mpamvu mbasaba cyane kuza gukurikira aya masomo. Nimureba muri Daniyeli igice cya 7 umurongo wa 9, haranditse ngo nkomeza kwitegereza kugeza aho bashyiriyeho intebe z'ubwami, haza umukuru nyir'ibihe byose aricara. Mu magambo make, data wa twese mu bitabo by'ubuhanuzi bamwerekana nk'umuntu ufite ububasha bw'ibintu byose bigomba gukorwa, kandi koko data wa twese niwe uyobora amateka n'ibigendanye n'urukundo n'iby'inama y'agakiza. Rero yari yicaye ku ntebe, yari afite igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere n'inyuma, kandi gifatanyishijwe ibimenyetso 7 by'ubushishi. Ubushishi bwari uburyo bwo gukavaringa, guhisha cyane ikintu ngo kidapfa gusomwa n'undi muntu uwo ari we wese. Mbona marayika ukomeye abaririza n'ijwi rirenga ati,
ninde ukwiriye kubumbura kiriya gitabo no kumena ibimenyetso bigifatanyishije? Iki ngiki, iri tangazo bisa naho marayika arimo kubaririza, ariko mu by'ukuri ibi byose turi busange bitwerekeza ku kamaro k'icyo Kristo yakoze n'ubushobozi bwa Kristo. Ninde ukwiriye kubumbura kiriya gitabo? Umurongo wa 3 uravuga ngo ntihagira uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa uw'ikuzimu ubasha kubumbura icyo gitabo cyangwa kukireba. Mu magambo make, iki gitabo cy'ibyahishuwe kirimo kiratwereka yuko ku bigendanye n'inama y'agakiza, ku bigendanye no gucungura, data wa twese niwe ufite urwo rukundo rwo gucungura inyokomuntu. Ku bigendanye n'amateka y'itorero, data wa twese niwe uyafite. Ariko ninde ushobora kujya ahagaragara washobora kubumbura amateka y'itorero ngo ayamenyeshe? Reka mbabwire yuko aha bagaragaje yuko hari ibyo Kristo akora abamarayika bo mu ijuru batakora, ibizima 4 bitakora, abakuru 24 batakora, imitwe y'abamarayika itakora, ariko Kristo yakora. Bivuze ngo ahangaha Yohana yatsindagiraga cyane ububasha bwa Kristo, yuko Kristo hari ibyo ashoboye abandi bo mu ijuru bose batashobora. Nshuti zanjye, murabizi amadini yigisha inyigisho, amwe yerekana yuko Yesu ari umumarayika usanzwe, ayandi akerekana yuko Yesu ari umuhanuzi, ayandi akerekana yuko, ndagira mbabwire ngo hari ibintu bigiye bitandukanye bagenda bavugaho Kristo, ariko Yohana yamweretswe nk'igisubizo cy'ijuru mu gihe ibintu byabuze icyerekezo. Umurongo wa 4, Yohana ati nuko ndizwa cyane nuko hatabonetse ukwiriye kubumbura icyo gitabo habe no kukireba. Iki gitabo cyari gifitanye isano n'amateka Yohana yari akeneye kumenya, bite ku bigendanye no gucungurwa k'umuntu, bite ku bigendanye no kunesha kwe, bite ku bigendanye no kwemerwa kwe mu buturo bwera bwo mu ijuru, bite ku bigendanye no guhumurwa k'umuntu akamenya amateka y'isaho yerekera n'ubuhanuzi aho bwerekera. Kubw'ibyo rero Yohana yari afitiye amatsiko iki kintu, kandi agiye kubonabona harimo harabura umuntu ugomba kumufasha kugisobanukirwa. Arangije Yohana ubwo aravuga ngo ndizwa cyane nuko hatabonetse ukwiriye kubumbura icyo gitabo. Iki gitabo rero cyari igitabo kidasanzwe, cyari igitabo kirimo amateka y'inyokomuntu, yaba yo gucungurwa, yaba yo guhabwa ubwami, yaba yo gutsindishirizwa, yaba yo guhabwa ubwami. Ibyo byose byari biri muri iki gitabo. Ariko nanone uretse ibi, amateka y'itorero ry'Imana nayo yari ari muri iki gitabo. Twihuta rero, umurongo wa 5, umwe muri ba bakuru arambwira ati uyirira, dore intare yo mu muryango wa Yuda n'igishyitsi cya Dawidi aranesheje ngo abumbure igitabo amene ibimenyetso 7 bigifatanyishije. Kristo, niba mubireba neza, ahangaha Kristo yiswe intare ariko yo mu muryango wa Dawidi. Kubera iki? Nimubireba neza, na Satani nawe haraho muri Bibiliya yiswe intare. Mu gitabo cya 2 cya ni igitabo cya mbere cya Petero, reka turebe. Igitabo cya Petero, Satani nawe yiswe intare. None izi ntare turi buzitandukanye gute? Yego, igice cya 5 umurongo wa 8, Satani nawe yagereranyijwe n'intare. Mwirinde ibisindisha, mube maso kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka uwo aconshomera. Mumurwanye mushikamye kandi mufite kwizera gukomeye, muzi ko bene data bari mu isi muhuje imibabaro. Satani agereranyijwe n'intare. Intare yerekana ubushobozi. Mu magambo make, Satani yagaragaye nk'intare muri Bibiliya kubw'ubushobozi afite bw'ubugome. Kristo rero we ntabwo ari intare mu rwego rusanzwe, ni intare yo mu muryango wa Yuda. Mu magambo make, ni intare mu bigendanye no gukiza ikiremwa muntu, ni intare mu guhagararira abo yatsindishije, abo yakijije. Reka mbabwire inshuti zanjye yuko Kristo hano yiswe igishyitsi cya Dawidi, bivuze ngo amasezerano Imana yasezeranye yose yo muri Zaburi byanga byakunda asohorera muri Kristo. Rero inshuti zanjye, ijambo ry'Imana riratwereka ibintu byinshi, kandi uretse icyo ngicyo Bibiliya iranakomeza ikatubwira. Dukomeze ku murongo wa 6, nuko mbona hagati ya ntebe na bya bizima 4 no hagati y'aba bakuru umwana w'intama uhagaze usa n'uwatambwe. Yohana yakurikiranye neza ngo amenye iriya ntare. Agiye kuyikurikirana, agiye kubonabona ya ntare ihindutsemo umwana w'intama.
ibi byose bishushanya Kristo. Nagira mbabwire ngo Kristo afite ubushobozi, rimwe agaragara nk'intare mu gitabo cy'ibyahishuwe, ubundi Kristo akagaragara nk'umwana w'intama. Mu magambo make bigaragaza ko Kristo afite ibintu bibiri bimutandukanya n'abandi bami bose babayeho. Icya mbere ni intare mu bigendanye n'ubushobozi, mu bigendanye n'ubwami. Icya kabiri mu bigendanye noneho no gufasha ikiremwa muntu, Kristo ni umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa ku isi. Mu magambo make, Yesu mu gitabo cy'ibyahishuwe bamwerekana nk'umwami, bakanamwerekana nk'umucunguzi. Amen. Bamwerekana nk'umwami, intare yo mu muryango wa Dawidi, intare yo mu muryango wa Yuda, nanone bakamugaragaza nk'umwana w'intama, kugira ngo berekane yuko guturuka mu itangiriro kuri Adamu na Eva, gutsindishirizwa no kubabarirwa ibyaha byakomotse kuri Yesu Kristo. Hano Yohana agiye kubona abona umwana w'intama uhagaze usa n'uwatambwe. Usa n'uwatambwe bisobanura iki? Nimurebe mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 13, ibyahishuwe 13 batubwira yuko Kristo yatambwe ryari. Ibyahishuwe igice cya 13 umurongo wa 8, Ibyahishuwe igice cya 13 umurongo wa 8 haranditse ngo abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa ku isi. Ndagira ngo mbabaze abo turi kumwe, nimunsubize twihuta. Ese muri Edeni Yesu yarapfuye cyangwa ntiyapfuye? Muri Edeni Yesu yarapfuye cyangwa ntabwo yapfuye? Nimunsubize. Ese muri Edeni Kristo yaratambwe cyangwa ntabwo yatambwe? Yego, nimumfashe mumfashe kuri comment. Yaratambwe mu gishushanyo cy'umwana w'intama. Murakoze cyane, Imana ibaho umugisha cyane, Imana ibaho umugisha. Noella urakoze, ibi binyeretse yuko turimo kugendana rwose. Mu gishushanyo Adamu yategetswe kubaga umwana w'intama, agatamba amaraso yayo, ya ntama nayo akayitamba, kandi abwirwa kwambikwa uruhu rwa ya ntama mu rwego rw'ikimenyetso cyerekana ko Kristo. Kubw'ibyo rero uriya munsi nubwo Adamu ataraye apfuye nk'uko itegeko ryabivugaga, na Yesu uwo munsi ntiyaraye apfuye nk'uko Adamu na Eva nabo bataraye bapfuye, ahubwo Imana yasinye amasezerano yo gucungurirwa i Karuvari. Amen. Kuva uwo munsi rero Kristo mu buryo bw'ubuhanuzi yaratambwe mu buryo bw'inyandiko, ariko yarategereje kuzatambwa neza i Karuvari, agahagarikwa hagati y'ijuru n'isi akireherezaho abantu bose. Nshuti zanjye, Yesu Kristo aya mapica kuko cyarimo kuyafata, mfite amatsiko yo kumenya ibiza gukurikira. Noneho rero uyu nguyu yari afite iki? Yari afite amahembe 7, yari afite amahembe 7 n'amaso 7, ariyo myuka 7 y'Imana itumwa kujya mu isi yose. Ariko wakwibaza iyi myuka 7 yo isobanura iki? Ariko Bibiliya iratangaje cyane. Ntekereza ko muri Yesaya yari yarabivuzeho, avuga ku bigendanye n'umwuka w'Imana. Yesaya yari yaragize icyo abivugaho, avuga ku bigendanye n'umwuka w'Imana, ariko mu by'ukuri abantu benshi ntago iki kintu bigeze bakimenya. Ariko Bibiliya igaragaza neza umwuka w'Imana, ikintu kidasanzwe uzakora mu bantu, aho Bibiliya itwereka yuko muri Kristo Yesu hazaba harimo umwuka wo guca bugufi, umwuka w'ubwenge, umwuka w'ubushishozi, ndetse Yesu Kristo ubwe yarabisobanuye. Ngira ngo musomye neza muri Yesaya 53 hagaragaza bahanura urupfu rwa Yesu, bavuga uburyo Yesu yagombaga kuzapfa. Ariko nanone iki kintu kikatuzana ku kintu gikomeye, imyuka 7 y'Imana. Mu magambo make bisobanuye umwuka w'Imana umwe, ariko ku rugero rushyitse. Noneho ikindi kandi, niba mubireba, yaraje akura cya gitabo mu kuboko kw'iburyo kuyicaye kuri ya ntebe. Amaze kwenda icyo gitabo,
bya bizima bine na ba bakuru 24 bikubita imbere y'umwana w'intama bafite inanga n'inzabya z'izahabu zuzuye imibavu, ariyo masengesho y'abera. Nuko baririmba indirimbo nshya bati, ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumenya ibimenyetso bigifatanishije, kuko watambwe ugacungurira Imana bo mu miryango yose no mu ndimi zose no mu moko yose no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe, ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi. Amen. Inshuti zanjye, nagira ngo mbabwire ngo iki gice cy'ibyahishuwe, igice cya 5, cyerekana ububasha bwa Kristo, yuko Kristo yadukuye ahantu undi muntu wese atari kudukura. Niyo mpamvu tutakishijwe na marayika, niyo mpamvu tutakishijwe n'ikizima, niyo mpamvu tutigeze ubuzima bwacu tubukesha undi muntu uwo ari we wese, ahubwo Yesu Kristo, nk'uko Bibiliya muri iki gice irimo kubigaragaza, ibintu byose birimo biragaragara ko Kristo niwe urimo kubyikorera. Kandi inshuti zanjye, nagira mbabwire ngo Kristo yagombaga kugenda akajya mu biganza bya Data wa twese, agafatamo igitabo cyari cyabuze ukibumbura. Noneho Yohana akabona ibyo yandika, kandi ibyo bintu Yohana yandika ntabwo byari ibye gusa, ntabwo yari yabihawe. Ibyo Yohana yagombaga guhabwa ntabwo byari ibye gusa. Ibyahishuwe igice cya mbere, ibyahishuwe igice cya mbere, ibyahishuwe igice cya mbere umurongo wa mbere, ibyahishuwe na Yesu Kristo, iby'Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiriye kuzabaho vuba, agatuma marayika we nawe akabimenyesha imbata ye Yohana, uhamya ibyo yabonye byose ari ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu Kristo. Mu magambo make, Imana yahereje Kristo ubutunzi bw'iby'agakiza, Kristo abuhereza marayika we, marayika araza abuha Yohana, Yohana nawe yagombaga kubudushyikiriza, kugira ngo uyu munsi tutagendera mu kigare, kugira ngo uyu munsi by'Imana tumenye iby'agakiza, tumenye ibyo gucungurwa, tumenye iby'ubwami bw'Imana, tumenye n'iby'ubuhanuzi busohora muri aya mateka y'isi asoza. Rero ntibiri mu mugambi w'Imana yuko abantu bayo baba abantu b'injiji batazi aho ibihe biva n'aho byerekera. Niyo mpamvu Imana yafashe iki gitabo kirimo ibimenyetso 7, igihereza Kristo kugira ngo abantu b'Imana babe bafite ubwiru bw'Imana, kuri bo bwo gukomeza kuba ubwiru, ariko kuba ataramenye Kristo bukomeze buba ubwiru. Niyo mpamvu nagira ngo mbabwire inshuti zanjye, mwebwe murimo kumva ijambo ry'Imana kuri uyu murongo, nagira ngo mbabwire ngo ubu hari ibintu muzi abandi batazi, ubu hari ibintu abandi batamenya iyo byerekera, kandi mwe mukaba mubizi. Mwarabibonye muri iki gihe cya COVID lockdown, mwarabibonye, ujya kubona ukabona umuntu afashe telefone akaguhamagara akakubwira ati kana, hari burya mwebwe mwagize amahirwe, abantu musenga, abantu muzi ijambo ry'Imana mugira amahirwe. Ibi bintu nasomye mu kinyamakuru birerekeza kuki? Ese ibi bihe birerekera he? Numva mfite ubwoba, numva nshaka gusenga. Naba namwe mwarasenze, ariko twebwe nibwo tugihumuka ntituzi ibintu aho biva n'aho bijya. Ese inshuti zanjye, nta bantu bajya bababwira gutyo? Nibyo koko. Kubera iki? Abantu b'Imana bambaye amarinete abasha gukurura ibintu biri kure bakabireba neza. Aya marinete ni ijambo ry'Imana. Ariko ab'isi bo Satani yabambitse amarinete atuma batareba. Ni nk'umuntu wafata butangiye kugoroba akakwambika amarinete ya fime. Ndagira ngo mbaze abantu bari hano barwaye amaso, iyo wambaye amarinete baguhaye amarinete agabanya izuba, ayo marinete akunze kuba yijimye cyane. Harya nagira ngo mbabwire, mbabaze, iyo bigiye kugera hafi saa 12 ubona umerewe ute? Izuba ryamaze kurenga, hatangiye kuza umwijima, noneho ya marinete yarashinzwe kugabanya izuba, nta zuba rigihari. Ese ya marinete agabanya umwijima? Ndagira ngo mbabwire ngo aho kugabanya umwijima ahubwo arawongera ukaba mwinshi. Niba muri mwari abambara amarinete yo kugabanya izuba murabizi. Rero turi mu gihe cy'umugoroba w'isi, aho ubuhanuzi burimo kugenda bwihuta, aho burimo kugenda bwira. Dufite indirimbo ivuga ngo burije rwose ntihabona, murayizi. Yesu yabwiye abigishwa be, arababwira ngo mugende hakibona ubutaragoroba. Aya magambo nyasoma muri Yohana, ni amagambo akomeye. Yohana igice cya 12, Yohana 12 umurongo wa 35. Yesu arababwira ati, hasigaye umwanya muto umucyo ukiri muri mwe, nimugende mugifite umucyo butabiriraho mukiri mu nzira, kuko ugenda mu mwijima atamenya iyo ajya.
mwizere umucyo mugifite umucyo kugira ngo mube abana b'umucyo. Mugende mugifite umucyo utahiriraho mukiri mu nzira. Muri iyi minsi turi mu mugoroba w'isi, ariko mu gihe Imana irimo guhumura abantu ngo bamenye aho ibihe byerekera, hari abandi Satani arimo kwambika rinete za fime kandi bwije. Inshuti zanjye, abo bantu ntibabasha kumenya aho ibihe bigeze. Reka mbabwire yuko umuntu aramutse yambaye rinete z'izuba mu mugoroba wa 11:15 hafi 12:00, aricara agahita agira ngo bwije cyane, kandi nibwo waba utangiye kwira. Kandi nanone hari igihe Satani atuma abantu batamenya aho ibihe byerekeza. Ndakwingingira cyane ngo Imana igufashe kugira ngo umenye aho ibihe birimo kwerekera. Kristo rero amaze gufata cya gitabo, ndagira ngo mbabwire ngo byanga byakunda iki gitabo cyarafunguwe. Reka mbabwire yuko byanga byakunda nta kintu Imana yasize ikigize ibanga, keretse ibintu bike tuzigira mu bwami bw'Imana. Ndabyita bikeya kubera yuko inshuti zanjye, ukurikije twebwe ibyo dukeneye umunsi wa none kugira ngo duhangane n'icyaha, ibintu tutahawemo amakuru ni bikeya, ariko nitugera mu ijuru tuziga ibintu byinshi cyane, kuko tuziga imyaka 1000 urukundo rw'Imana. Nibwo tuzasigara twiga ibindi bintu byo ku ruhande, andi matopiki yo ku ruhande azarangirana n'iyi ntambara ikomeye. Ariko nagiye mbabwire ngo urukundo rw'Imana rwo ruzakomeza kuba isomo. Ni nayo mpamvu Kristo azagumana inkovu mu biganza. Nshuti zanjye, icyo nashaka kubabwira ngiki, uyu munsi wa none ibintu byose umuntu akeneye ngo Imana imuhumure amenye aho ibihe bigeze, Imana yarabitanze mu gitabo cy'ibyahishuwe. Reka rero twihute dukomeze icyigisho cyacu. Ngikiriya abafite za nuza zanyu murabibona, ngiriya uko igitabo cyabaga giteye mu gihe cya Yohana. Bashyiragaho ibimenyetso, noneho uko ugenda ubumbura, uko wagendaga ubumbura niko wagenda gusoma ako gace ubumbuyeho. Rero nshuti zanjye, icyo nagira mbabwire ni kimwe, dukeneye kwinjira noneho tukabanza tukamenya, ese amahembe 7 yasobanuraga iki twabonanye Kristo? Amahembe 7 yari ikimenyetso cy'ububasha, byerekana ko Kristo afite ububasha bukomeye. Mbere y'uko aza mu isi yari afite ububasha, ageze mu isi ububasha bushyira hasi ngo acungure umuntu, ariko asubiye mu ijuru yasubiranye bwa bubasha. Rero ikindi kandi Yohana yamweretswe afite amaso 7. Amaso 7 cyari ikimenyetso cy'ubuhanga. Mu magambo make, Kristo Yohana yamweretswe nk'umuhanga. Mu gihe cya Yesu ari ku isi, abafarisayo ntabwo bemeraga ubuhanga bwe, ariko noneho Yohana yamweretse afite amaso 7. Mu magambo make, arareba kure. Amen. Reka mbabwire inshuti zanjye yuko uyu munsi wa none ntidukeneye gushaka abantu baturebera kure, ntidushaka kureba abantu bavuga ngo bacanye ku maso cyangwa ngo abantu bareba kure cyane. Ahubwo twebwe abizera Imana, Yesu Kristo niwe uturebera kure. Amen. Yesu Kristo afite amaso 7. Mu magambo make, afite amaso areba cyane ku buryo araturebera. Yaba ari umukobwa ushaka gushaka, niwe wakumenyera uwo ugiye gushakana nawe niba atazakuzunguza. Waba uri umugabo ugiye gutangira bizinesi, Yesu niwe ukurebera kure, akamenya uwo mugiye kwifatanya mu bucuruzi niba atameze nka Ahabu, ubucuti bwa Ahabu na Yehoshafati. Yesu Kristo afite amaso 7. Niwe ushobora kumenya umujyi ugiye guturamo, niba uwo mujyi utazatuma umenyekana, ariko ibyo kumenyekana mu ijuru kwawe bikarangira. Reka mbabwire ngo Yesu Kristo Yohana yamweretswe afite amaso 7, ari intama ifite amaso 7, kandi 7 byerekana igishyitse kandi bikerekana igitunganye. Nshuti zanjye, ibimenyetso 7 byerekana iki kugira ngo tubyinjiremo? Ibimenyetso 7 byerekana iki? Mu gitabo mfite hano, ndumva iki gitabo narakibabwiye, ni igitabo cy'itorero cyitwa Daniel n'ibyahishuwe. Ni igitabo cy'itorero cyanditswe na Uriah Smith. Ni kuri paje 315, paje 315 banditse basobanura, baravuga ngo ibimenyetso 7 bisobanura iki, byerekana iki? Baranditse ngo ibimenyetso 7 byerekana ibihe mu by'imyitwarire yo mu by'iyobokamana, kandi bikaba bibumbatiye amateka y'itorero uhereye mu itangira ry'igihe cy'ubukristo ukageza ku kugaruka kwa Kristo.
mu magambo make rero aka kantu byibuze uwo tugiye kwigana akamenye iki gitabo ibi bimenyetso birindwi byasobanuraga etape cyangwa se sitepusi zirindwi abantu bari mu isi bazacamo guturuka ku itorero rya kirisito kugeza Yesu agarutse. Mu magambo make ibyo bimenyetso birindwi bikaba ni ibimenyetso bikomeye byagombaga kumenwa kugira ngo amakuru guturuka mu gihe cya Yohana, guturuka mu mwaka wa 33 wa 31 Yesu Kristo asubiye mu ijuru kujyana kugeza igihe Yesu azagarukira, ni ibiki byagombaga kuba Yohana yabyeretswe mu buryo bw'ibimenyetso. Inshuti zanjye ndagira mbabwire ngo ibi byerekana amateka y'itorero n'uburyo Satani yagiye arirwanya, kandi ndagira mbabwire ngo Satani yagiye kurwanya itorero, ntabwo aba agiye kurwanya ibitabo, ntabwo aba agiye kurwanya inyubako. Satani iyo bavuze ngo ararwanya itorero ntabwo aba agiye kurwanya gahunda. Mwarabibonye ko dusigaye dusengera gahunda, umuntu wese agasenga, n'ugiye gusenga usanga arimo gusenga, tugushimiye gahunda zirangiye, tukuragije n'iziri imbere. Inshuti zanjye, ntabwo Imana yaduhamagariye gusengera gahunda, ahubwo Imana yaduhamagariye gusengera imitima y'abaje muri iyo gahunda, baje gushaka Imana. Reka mbabwire rero ikintu gikomeye, aya mateka y'itorero agaragaza intambara Satani arwanya ijambo ry'Imana n'abantu b'Imana. Mu magambo make rero ibi bimenyetso birindwi ukeneye kubyiga kuko ni intambara Satani yarwanye kandi n'uyu munsi wa none akigarura. Reka twihute twinjire muri uku kuri tumenye icyo batwerekezaho. Ibitabo byakoreshwaga muri kino gihe cya Yohana, ibitabo byakundaga gukoreshwa mu gihe ibyahishuwe byatangwaga, ntabwo byari bikozwe kimwe n'ibyo tubona bikorwa muri iki gihe. Ntabwo byari bigizwe n'urukurikirane rw'impapuro zibumbiwe hamwe, ahubwo byari bigizwe n'uruhu rurambuye cyangwa ikindi gikoresho bashoboraga kuzinga. Ni ukuvuga ngo bagendaga bazingura basoma. Ubwo ni ukuvuga ngo ikimenyetso cya mbere cyabaga ari cyo kibanza, icya kabiri kikagikurikira, ariko ari ibintu biri ku gipapuro kimeze nk'umuzingo. Rero inshuti zanjye, iki kintu kikanyereka neza yuko ibimenyetso byerekanaga amateka y'itorero. Niba mubyibuka neza, twize ibyahishuwe igice cya 3, turagenda tugarukira, ntabwo amatorero 7 twayarangije, ahubwo hari aho twageze turahagarukira. Nabikoze ku bushake kubera yuko nashakaga yuko n'iki tukijyanana, murabyibuka neza. Ubu rero noneho tugiye kwiga nanone amateka y'itorero, ariko bagiye kutwereka ibindi bintu tutari tuzi. Ikimenyetso cya mbere, ubwo dutangiye mu mwaka 31 kugeza mu mwaka w'100, intumwa za Yesu, nababwiye ko intumwa ya nyuma yapfuye bwa nyuma ninde? Ni Yohana wa Patmos, uyu weretswe igitabo cy'ibyahishuwe, niwe wapfuye bwa nyuma. Noneho rero reka twinjiremo neza tubanze tumenye. Aha ngaha ndagira ngo mbabwire ngo iki gitabo kiratangaje cyane. Igitabo cy'ibyahishuwe kiratangaje kandi kidufitiye amakuru. Ibyashuwe igice cya 6 umurongo wa mbere haranditse ngo, nuko mbona umwana w'intama amena kimwe muri ibyo bimenyetso 7 bifatanije cya gitabo. Numva kimwe muri bya bizima 4 kivuga ijwi nk'iry'inkuba kiti ngwino. Ibizima 4 twarabibonye, amasura byabaga bifite n'icyo byashushanyaga. Noneho umurongo wa 2, ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru. Amen. Nimubanze rwose mushimire Imana, umurimo watangiranye imbaraga. Kristo akimara gusubira mu ijuru yasize itorero ryatunganiraga Imana, ryari rishushanywaga n'ifarashi y'umweru. Iyi farashi y'umweru yashushanyaga itorero ry'intumwa rya Efeso. Nta busambo bwabagamo, basangiraga ibyabo, nta buryarya bwabagamo, nta bugome bwari buhari, bari basangiye amaraso ya Yesu, nta munyacyubahiro wabagamo ngo ndateshwa agaciro. Bahaga abantu bose intebe, yaba umukire yaba umukene. Umuntu umugenzi wabo iyo yahuraga n'ikibazo barababaraga bakumva bahombye umuntu. Iyo habonekaga umuntu wayobye mu nyigisho z'ibinyoma, baramwandikiraga bakumva barababaye. Iyo umuntu yagwaga ntago bamucyuriraga, ahubwo wasangaga barimo gusenga Imana bayimwereka. Mu magambo make, itorero rya Efeso ryatangiranye urukundo rwo mu rwego rwo hejuru. Ariko twebwe muri ino minsi, iyo umuntu aguye tuba tubonye inkuru zo kuvuga. Iyo umuntu agize ikibazo aciwe itorero tubonye ibyo tuvuga.
iyo umuntu agenda aseta ibirenge muri korari, iyo umuntu agenda aseta ibirenge mu itorero, inama iricara bagahita bavuga batumva rero uriya muntu n'ubundi urabona ko ibintu byamunaniye, nimumukureho mushyireho undi n'ubundi ntacyo amaze. ariko nagira mbabwire ngo Efeso yari izi kurwaza abantu, kandi Efeso yari ifite urukundo. Ngiye kubona ngo ni farashi y'umweru, kandi uyicayeho yari afite umuheto, ahabwa ikamba, nuko agenda anesha kandi ngo ahora anesha. Amen. Uyu muheto bahawe ni uwuhe? Mu magambo make ndagira ngo mbabwire icyo ijambo ry'Imana rivuga. Umuheto usobanura iki muri Bibiliya? Murebe muri Yeremiya igice cya 9 umurongo wa 11. Yeremiya igice cya 9 umurongo wa 11. Tubanze turebe ese Efeso yari ihanganye n'abaki? Efeso yari ihanganye n'abayuda. Efeso yari ihanganye n'inyigisho z'ibinyoma zigishwaga n'abayuda n'abafarisayo n'abandi bantu, hagakubitiramo n'ubupagani bw'abapagani basanzwe. Rero muri Yeremiya 9:11 Imana yaravuze ngo icyampa nkagira icumbi ry'abagenzi mu butayu. Mu magambo make, Imana iyo abantu bamaze gutandukira, Imana ikenera abandi bagenzi, abagendaga bindyargira bata ikagendana n'abagenzi. Nshuti zanjye nagira ngo nkubaze, ese ubona ukiri umugenzi? Imana iravuga ngo icyampa nkagira icumbi ry'abagenzi mu butayu, kugira ngo nsige abantu banjye njye kure yabo, kuko bose ari abasambanyi n'iteraniro ry'abariganya. Murebe ibibazo Yesu yahuye nabyo, abayuda baramwanze ndetse bararyarya baramuhiga bagira gute. Iri somo ryo muri Yeremiya 9 umurongo wa 11 umurongo wa mbere ryerekana neza uko abayuda bari bameze mu gihe cya Yesu, kandi niko bakomeje kumera mu gihe cy'intumwa. Dukomeze dusome. Bafora ururimi rwabo nk'umuheto, rukarekura ibinyoma. Nagira mbabwire rero, ururimi rufite ijambo ry'Imana ry'agakiza ku Mana ruba ari umuheto. Ikibazo ngiki nagira ngo nkubaze, mu idini usengeramo, aho uba, aho utuye, ubuzima bwawe uko ubayeho, ubona uri umuheto urekura iki? Ubona mu kanwa kawe, mu buzima bwawe, uri umuheto urekura ukuri, cyangwa se uri umuheto uforwa ukarekura ibinyoma? Rero Efeso ryari itorero ry'Imana, ururimi kubwiriza ubwiza banzi ni kuwita mukindi ukamubwira muzabirebe niko kwihana. Mu by'ukuri usanga hari ibyaha twakoze aho tumariye kubatizwa. Mu by'ukuri ntabwo tukumva Elda. I think hari ikibazo cya network. I think yanavuyeho. Yagiye. urakoze ndahari. ariho ariko ntabwo tumugisha. Icyo nari ndimo gusobanura hano ni kirimo kubabwira yuko byanga byakunda abantu benshi byo tugira ngo ariko usanga yuko ajya byo mu bupagani tanzwe, ariko n'ikibazo aho uyu munsi tumusanga abantu byo handa agahiko byegereje abantu nawe ubwawe wakumirwa. Iki kintu gikomeye uyu munsi wa none, abantu barimo bararwanya ibyaha mu by'ukuri nubwo hari ibyo baretse. Iki rero inshuti zanjye ngira mubwire ngo iri
Efeso yahawe kunesha nk'ikimenyetso bwiza bwabwirijwe mu itangira ry'ubukristo. Ifarashi y'umweru, ubutungane bwo kwizera. Ifarashi y'umweru yagaragazaga ikintu kidasanzwe, yerekanaga ubutungane bwo kwizera. Kunesha, uhora unesha, bahawe kunesha kandi ngo bahore banesha. Ibi byasobanuraga iki? Mu magambo make, uyu munsi wa none njyewe nesha ikintu kimwe, ikindi kikanesha. Nshobora kwicara mu byaha naretse nkanesha amagambo, ariko najya kubona nkabona urwango n'amoko birimo biranganza. Uyu munsi wa none abantu bagira ibintu bagaragaza ko bashaka kunesha, ariko bafite n'ibindi bihora bibanesha. Niba ushaka kunesha ngo uhore unesha, rero biragusaba yuko uhabwa byanga byakunda umuheto w'Imana, kandi warangiza ugahabwa inkota y'ijambo ry'Imana. Ndabifuriza kunesha. Rero iki kintu kirakomeye. Matayo igice cya 10:34, Yesu yaravuze ngo mwe gutekereza ko nazanywe no kuzana amahoro mu isi. Sinaje kuzana amahoro, ahubwo naje kuzana inkota. Rero nagira ngo mbabwire inshuti zanjye, ijambo ry'Imana ni inkota, kandi igihe cyose ryabonetse ritandukanya abantu. Niba ijambo ry'Imana rero uko ugenda uryiga ridafite abantu ryagutandukanyije nabo, ridafite imitekerereze runaka watandukanye nayo, niba ijambo ry'Imana ritaragera kuri televiziyo ureba, ijambo ry'Imana rikaba ritaragera mu cyumba wambariramo imyenda ngo rigire imyenda rikubuza, rigire imyenda rikwemerera, ijambo ry'Imana rikaba ritaragera mu butunzi bwawe, mu kazi kawe, ngo rikwereke ubutunzi wakwakira n'ubwo utakwakira, niba ijambo ry'Imana ritarinjira ngo rize rigere muri sisiteme z'ubuzima bwawe, nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire yuko byanga byakunda ntaho waba ujya. Reka ijambo ry'Imana rikubera inkota kandi ritume haboneka itandukaniro. Efeso tuyivuyeho, ngiri itorero ryari umweru. Satani ntiyakomeje gushaka ko itorero rigumana irikurere, ahubwo iyi kala, ahubwo ikintu gitangaje, Satani noneho yashatse yuko itorero rigomba kwitwa irya Kristo, ariko noneho ya kureri y'umweru Satani arangije arikuraho. Reka dukomeze turebe inuza ya kabiri, turebe ikimenyetso cya kabiri. Aya magambo aratangaje cyane. Yego, Ibyahishuwe igice cya 6:3. Ibyahishuwe igice cya 6:3. Umwana w'intama amennye ikimenyetso cya kabiri, numva ikizima cya kabiri kivuga kiti ngwino. Nuko haza indi farashi itukura cyane, uyicayeho ahabwa gukura amahano mu isi, gukura amahoro mu isi, ngo bicane, kandi ahabwa inkota ndende. Ibintu birahindutse. Itorero ry'intumwa rivuyeho, hinjiyeho igihe noneho abana b'Imana bagiye guhura n'ibibazo cyane. Satani arashaka ko itorero rigumaho, ariko akariha ibara ashaka. Ndagira ngo mbabwire inshuti zanjye, babyeyi banjye, bakuru banjye, Satani hari igihe atazagukura mu by'agakiza, ahubwo aguha isura inyuranye n'iyo Kristo agushakaho. Azakureka ujye uza gutanga amaturo, uze utange icya 10, uze ube umuririmbyi, nze mbe umuvugabutumwa, tuze turirimbe, tuyobore gahunda zo mu itorero n'iki, ariko narangiza ntabwo azemera yuko ugira ishusho nk'iya Kristo, ahubwo azaguha ishusho y'abandi bantu cyangwa guha ishusho ye. Dufite abantu benshi rero bafite ishusho y'ibyo kwizera, ariko bagahakana imbaraga zabo. Noneho rero ifarashi yari umweru irahindutse. Byagenze gute kugira ngo iyi farashi ihinduke? Iri bara bavuze hano muri Bibiliya yuko ari ibara ry'umutuku. Ukwera k'umwimerere kwatangiye guhumana, ibinyoma byahinduye ibara ry'ifarashi. Imibereho y'abisi yatangiye kwinjira mu buyobozi, mu by'iyobokamana, butangira gufatanywa n'ubutegetsi. Hatagiye kwinjira ibinyoma, ibintu bitangira kuza gake gake. Reka mbabwire ngo no muri ino minsi ibinyoma byinshi turimo turabimiragura, biciye mu babwiriza, biciye mu ndirimbo z'abaririmbyi. Ibinyoma byinshi abantu barimo barabimiragura biciye ku ma WhatsApp, ku ma internet atandukanye. Ariko nagira mbabwire ngo ibyo bintu byose, kuba dufite opportunity yo kugira ngo twige ijambo ry'Imana nk'uku nguku kuri Zoom platform, ni byiza, ariko ntibikwiye gukuraho igihe cyawe cy'umwimerere kidahinduka cyo kwiga ijambo ry'Imana. Byakagombye kuba byiza
byiza ko ugira igihe cyawe cyo kwiga ijambo ry'Imana ku giti cyawe mu rugo rwawe, ukaba ufite igitabo wiga, yaba icy'umwuka w'ubuhanuzi, yaba Bibiliya. Noneho byibuze Imana ikintu cyakunaniye, Imana ikazaza igicisha mu babwiriza no mu baririmbyi kugira ngo kikubere igisubizo. Ariko uyu munsi wa none abantu kwishakira Imana no kuyigirira ku giti cyabo nta mwanya bagifite. Rero mu itorero havutsemo ikibazo gikomeye cyo kurangamira abayobozi, agakiza bagakesha ku bayobozi. Abayobozi barangije nabo Satani bari bahiga arabayobya. Muri ino minsi twiringiye abayobozi cyane, twiringiye abapasiteri, twiringiye ba bishop, twiringiye ba padiri, twiringiye abavugabutumwa nk'uku nguku umeze. Ariko nagira mbabwire ngo ibyo ntibikwiye gutuma abantu babura umwanya wabo n'Imana. Kubera iki? Satani yabonye abantu bakunzwe cyane, abari bagendereraga akagusha, kuko iyo abagushije bahita bagusha n'abandi. Iki rero muri iki gihe, noneho muri iki gihe habaye iki? Iki ni igihe cy'Abagiriki n'Abaroma. Abagiriki n'Abaroma muri iki gihe mu itorero, ndagira mbabwire ngo ni uguturuka mu ijana kuzana kugeza mu mwaka wa 313, Abagiriki n'Abaroma teori zabo zaraje zinjizwa mu byanditswe byera. Zinjijwe mu byanditswe byera gute? Ntabwo zanditswe muri Bibiliya, ahubwo teori zabo zazanywe mu itorero zitangira kugenderwaho. Hari ubushakashatsi, hari ubwenge bw'Abagiriki, hari ubwenge bw'Abaromani. Ibyo bintu byarazanywe bivangwa mu mwimerere w'imisengere Abayuda, Abisiraheli bari bafite. Noneho rero bivangira umurimo w'Imana. Iki ni igihe cy'Abagiriki n'Abaroma, kuva ku iriba ryo guhishurirwa n'Imana ukagera ku migezi y'iterambere rya muntu. Abantu batangiye kuva kuri source yo kuba bahishurirwa n'Imana, noneho batangira kugira gute guhishurirwa n'imigezi y'iterambere rya muntu. Abantu bavuye ku guhumekerwa n'Imana n'intumwa n'abahanuzi, noneho barangije baragenda bajya kubigisha b'abahanga ariko bashobora kwibeshya. Muri iki gihe rero ni igihe cyaranzwe n'amaraso, kuko abangaga inyigisho z'ibinyoma icyo gihe barapfuye. Kandi uyu mwuka wakabije mu gihe cya Konstantino. Mu gihe cya Konstantino ibi bintu byabaye bibi cyane, ibintu bita icyerekezo. Itorero riba rihawe isura yindi na Satani. Ubwabo mu itorero mo imbere abantu batangira kwicana. Kubera iki? Batangiye kubusana mu byanditswe. Bamwe barimo barazana teori z'Abagiriki na teori z'Abaroma, abandi bo bakazana handitswe ngo abo bantu babiri ntibashobora kubana. Ndagira mbabwire ngo bantu b'Imana mubyibuke natwe uyu munsi wa none. Abantu bamwe barimo barakoresha theories z'Abaroma n'Abagiriki, abandi barimo barakoresha icyo ijambo ry'Imana rivuga. Byanga byakunda ntabwo tuzemeranya muri iri torero, ntabwo tuzahuza. Kubera iki? Abantu bavoma ku isoko y'ijambo ry'Imana n'abavoma ku isoko y'abanyabwenge b'isi ntabwo bashobora kumvikana. Icyari igihe gikomeye, itorero rihawe isura y'umutuku. Mu magambo make, uyu mutuku urerekana amaraso, urimo urerekana ibyarange, uyu mutuku urimo urerekana ibyaboranye. Kuvuga ukuri birimo birasaba ko urugera yuko n'amaraso yameneka. Agahinda. Reka mbabwire inshuti zanjye, ibi bihe bigiye kuzongera kugaruka. Mu bihe by'akarengane, itorero ry'Imana rizongera rice mu bihe nk'ibi byaciyemo. Ariko nagira ngo mbabaze, aho ngaho mujya mwebwe ko akarengane kazabaho. Kuko namaze kubona bimaze gusa naho byibagirana cyane mu matwi no mu bitekerezo no mu bibwirizwa byinshi by'abantu benshi. Bisa naho akarengane katazaba. Ese nagira ngo mbabaze mu ndikiro mwebwe mwemera yuko akarengane kazabaho? Nimunsubize. Nimumbwire akarengane mwemera ko kazabaho? Rwose kazabaho pe. Murakoze cyane. None niba kazabaho se, imyiteguro muba dufite imyiteguro ihagije cyangwa dukeneye kugira imyiteguro mishyashya? Nimusubize. Nimunsubize. Mubona imyiteguro dufite irahagije cyangwa hakeneye imyiteguro mishyashya? Birababaje cyane. Ndagira ngo murebe muri Bibiliya zanyu. Murebe muri Bibiliya zanyu igitabo cya kabiri cya Timoteyo. Urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 3 umurongo wa 12 handitse ngo iki?
urwandiko rwa kabiri rwa timoteyo igice cya 3:12 haranditse ngo icyakora n'ubundi abashaka kujya bubaha imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganywa. Abashaka kujya bubaha imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganywa. Ngibi bihe tugiye kwinjiramo. Niba ushaka kubaha imana uri muri Kristo Yesu utari indyarya, ugomba guhora witeguye kurenganywa, ugomba guhora witeguye akarengane. Izi nyigisho ariko zitwa inyigisho zo gukanga abantu, inyigisho z'uko akarengane kazabaho. Niyo zivuze usa naho ubona mu itorero babayemo akantu gasa naho wavangiwe, abantu bakavuga bati si ibi bintu n'iki, ariko G. White ndetse n'abayobozi muri Bibiliya bose bagiye bagaragaza yuko umusozo w'amateka y'isi ugomba kubonekamo ikintu cyitwa akarengane byanga byakunda. None niba no kuvuga ukuri byatunaniye, ubwiza umuntu uri mu rusengero byakunaniye, uzemera gukwitirwa ukuri? Iki ikibazo gikomeye njya nibaza nkaburira igisubizo. Twakomeje tugeze noneho ku gice cya 3, ibyahishuwe igice cya 6:5 tugiye ikimenyetso cya 3. Ikimenyetso cya 3 noneho nacyo Kristo yagombaga kukimena kuko nabwo bumenyekane, kuko uretse ibihe itorero ryagombaga kuzacamo ibinyoma bikinjira kandi abantu bagatangira gukurikiza teori zitandukanye. Noneho muri icyo gihe nanone itorero Satani yarimo kugenda asiga irangi itorero amarangi atandukanye. Yabanje arifata rihindura, none rivuye ku mutuku mu birindi bara. Noneho umwana w'intama amenya ikimenyetso cya 3, numva ikizima cya 3 kivuga kiti ngwino. Nuko ngiye kubona mbona ifarashi y'umukara yicayeho, yari afite urugero rw'indatira mu ntoki ze. Numva hagati y'ibyo bizima bine isa n'ijwi rivuga riti urugero rumwe rw'ingano rugurwa idenari imwe, n'ingero 3 za sayiri zigurwe idenari imwe, naho amavuta na vino ntugire icyo bitwara. Haramutse hari umugiraneza waba uri hafi yamfasha akanshyiriraho uyu murongo, iyi mirongo, umurongo wa 5 n'uwa 6 mu Cyongereza, akabishyira online, akore kopi apestinge kuri hano kuri comment. Hari akantu gatoya ngira ngo mukurikirane. Iri somo rirakomeye cyane. Aha tugeze mu mwaka wa 323 kugeza mu mwaka wa 538. Ahantu habereyemo ibintu bikomeye, ahantu habereyemo ibintu bidasanzwe, kandi amateka aragenda akurikirana. Nshuti zanjye, nagira mbabwire ngo iki gihe ni igihe cyatangijwe no kubatizwa kwa Konstantino. Konstantine ashyiraho umunsi wo gusenga ku cyumweru, ashyiraho umubatizo wo ku gahanga, arangije avanga politike n'iby'Imana. Konstantino arangije atuma mu nzu y'Imana abami babiri. Konstantino afata ububasha bwe, arangije abuha umukuru w'itorero w'i Roma, aramubwira ngo ajye amanaginga abandi bakuru b'itorero bose. Rero uyu mwaka wa 2023 watangijwe n'amahano, noneho muri 538 naho birangizwa n'andi mahano. Amahano ya mbere ni ukuboneka kwa Konstantino mu itorero, agashyiraho icyumweru, agashyiraho imisengero ipfuye y'abapagani, agafata ububasha bwari bufitwe n'abakuru b'itorero b'insengero zitandukanye kandi bareshyaga, yarangiza agafata umwe akamusumbisha abandi, noneho Roma akayimika. Noneho ibi bintu bikagenda bikageza ku kuvuka k'ubupapa. Ni igiki cyabaye aho ubuhanuzi butubwira? Iki cyari igihe gikomeye, kandi ngira mbabwire ngo uyu munsi wa none ingaruka z'iki gihe zirimo kugenda zigaragara. Umwana w'intama yamenye ikimenyetso cya 3, numva ikizima cya 3 kivuga ngo ngwino. Nuko ngiye kubona mbona ifarashi y'umukara. Ndagira ngo mbabaze inshuti zanjye, itorero ryatangiye risa gute? Turebe. Ryatangiye itorero risa gute? Ikizima cya mbere gifunguye. Yego, ifarashi ya mbere yasaga ite? Yasaga gute? Ni munsubize bwangu. Yego, yari umweru. Kalera, urakoze cyane. Yari umweru, yari white. Noneho Satani arangije ayihindura gute? Yego, ni munsubize. Aha, murakoze cyane. Yego, none nagira ngo mbabaze. Yego, ayihindura umutuku. None birangiye ifarashi ya 3, ndagira ngo mbabaze.
itorero ririmo riragenda risa neza cyangwa ririmo riragenda rifite isura? Ni munsi murabona ibintu birimo biragenda biba byiza cyangwa birimo biragenda biba bibi? Birimo biragenda biba bibi. Ni agahinda. Noneho rero dukeneye kubanza kumenya, ndaza gukomeza kwifashisha iki gitabo kuko dukeneye kumenya biriya bintu. Icya mbere, kubera ifarashi yise umukara. Murabizi umukara ni pure dark. Umukara werekana rwose yuko ibintu byapfuye. Umukara werekana umwijima ukomeye no kwangirika kw'imico mbonera mu itorero. Cyane cyane iki kintu kirakomeye cyane. Noneho ibi bintu birababaje cyane. Hano hagati ya Constantino n'ubupapa muri iki gihe ibinyoma bibi n'ubupfumu bukomeye byaguye mu itorero. Kuvuga ngo n'ubupapa bwamaze kuvuka, haciwe inzira y'ibinyoma mu itorero, ubupfumu burinjira. Inyigisho za Plato muramuzi, ni umugabo wabayeho w'umucurabwenge ukomeye. Buriya teori za Plato ni teori nyinshi n'abantu biga za teoloji bajya biga mu madini atandukanye, ayo mpamvu batajya bayemera. Kandi rero mbabwire ngo impamvu Imana yemeye kwandikisha ijambo ryayo ni uko itari yarashimye teori z'aba bagabo b'abacurabwenge. Rero inyigisho z'uyu mugabo witwa Plato zatangiye kuvangwa n'inyigisho za Bibiliya. Aho niho hatangiye kubona icyo bita logike. Rero shyira muri logike nawe urebe si ibi bintu birashoboka. Noneho rero hatangiye kwinjizwa mu itorero inyigisho z'abatagatifu, abantu bavuye batangiye kugirwa bene. Noneho inyigisho z'umuriro w'iteka zatangiye kuza. Kiliziya yatangiye kwigisha yuko abantu barajya mu muriro bagashya bagahora bashya. Ariko nyamara siko Bibiliya ivuga. Bibiliya ivuga yuko abantu umuriro uzatwika abanyabyaha bashye mu kanya nk'ako guhunga. Uwo muriro ntuzabasigira n'umuzi. Ariko Kiliziya yigishije umuriro w'iteka yuko abanyabyaha bazahora bashya. Ikindi, muri iyo myaka hagati ya 1923 kugeza muri 1938 hatangiye Bibiliya yashyizwe ku ruhande. Bibiliya ko umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugabo we bakabana akaramata, none abantu bakaba umubiri umwe. Mu magambo make Bibiliya yerekanaga yuko gushakana kwemewe. Kiliziya yahise ishyiraho kudashaka kw'abapadiri. Mu magambo make iki ni igihe kidasanzwe ijambo ry'Imana ryarwanijwe, ikomeye cyane. Ikindi cyakurikiyeho kuri aya mashusho, aho abantu baramye Imana yaremye ijuru n'inyanja n'amasoko. Abantu batangiye kuramya amashusho. Abapagani b'i Roma bari basanganywe amashusho y'ibigore, yari ibigirwamana by'ibigore, ibigirwamana biteruye. Yego, ibigirwamana biteruye umwana, ibigirwamana by'ukwezi, ibigirwamana by'ibigabo, ibigirwamana by'isiba n'ibiki byose. Ibigirwamana byose byari bihari. Ariko nshuti zanjye, icyo nagira ngo mbabwire kibaje ni uko Bibiliya yaguye mu mutego irangiye igarura ya mashusho y'abapagani kuva mu gihe cya Constantino. Ya mashusho barangije bayaha amazina y'abatagatifu, bayaha amazina y'abantu babayeho muri Bibiliya. Ugasanga ishusho cyangije n'igipagani runaka bakise ngo Yohana, ikindi bakise Petero, barangije ikindi bakita Yosefu umugabo wa Mariya, ikindi bakita Mariya. Noneho rero ibyo ubwo bupagani bwose bwagiye buza ni ruto muri ibi bihe. Nshuti zanjye, icyo nagira ngo mbabwire ni kimwe, nuko byakunda Imana ifite ikintu kidasanzwe yifuza gukorera abantu, nubwo abantu baba nta mwanya wo kwishaka bafite. Rero ikintu nagira ngo mbabwire gikomeye aha ngaha ni iki ngiki. Wakwibaza rero, none se ibi bintu birasobanura uyu muntu biragaragara yuko wari wicaye kuri iyi farashi yari afite urugero rw'indatira mu ntoki ze. Uru rugero rw'indatira rusobanura iki? Niba mubona neza mu Bibiliya zanyu, uru rugero rw'indatira rwerekana gupima. Indatira wari umunzani wakoreshwaga, ariko nagira ngo mbabwire ikintu gikomeye. Umunzani wagomba kugira mu make hari ibintu bibiri. Uyu munzani
wakundaga gukoreshwa mu bigendanye n'amategeko n'ubutegetsi kugira ngo bamenye gutandukanya ukuri cyangwa se n'ibinyoma. Muzabibona neza ku bintu bigendanye n'imanza, bakunda gushyiraho inyundo, ubundi barangiza bagashyiraho umunzani byerekana ubutabera, balance. Rero inshuti zanjye, urugero rw'indatira ni umunzani wakundaga gukoreshwa mu gihe cyo kugira gute, uyu ni umunzani wakundaga gukoreshwa mu gihe cyo gucuruza ibintu by'ingano, mu gihe cyo gucuruza ibintu uretse ingano, ndetse no mu gihe cyo gucuruza ibintu bya seyiri. Rero reka twihute, ndashaka yuko tumaze gusobanurwa ni ikihe kibazo gikomeye noneho cyabaye hano. Yego, murakoze cyane. Ni ikihe kibazo cyavutse aha ngaha? Numva hagati y'ibyo bizima bine igisa n'ijwi rivuga riti urugero rumwe rw'ingano rugurwa idenariyo imwe. Reka tubanze tubaze Bibiliya, ese bite ku bigendanye n'ingano? Ubundi ingano ari ibyo kurya, ubundi ingano ni murebe hariya barimo baratubwira ibintu ingano, bakavuga seyiri, barangiza bakavuga amavuta, bakavuga na vino. Byari ibintu bine bigomba gutunga abantu, ubuzima bw'abantu bukaba bumeze neza. Mu gihe cya Isirayeli no mu gihe cya Yohana, iyo umuntu yabaga afite ingano, yarangiza akaba afite seyiri, yarangiza akaba afite amavuta, yarangiza akaba afite na vino yo kunywa. Nshuti zanjye, uyu muntu yabaga abayeho neza, mu magambo make bamwitaga umubosi, yabaga afite ibisabwa byose bituma abaho neza. Ariko niba mubireba hano uko turimo gusoma, ese nagira ngo mbabaze, mukurikije iri somo uko ryerekana, murabona ibihe bimeze neza cyangwa ibihe bimeze nabi? Nimubanze munsubize online, ni munsubize mukurikije ibyo turimo gusoma. Ndagira ngo mbabaze, murimo murabona ibi bihe ubu bimeze neza cyangwa se ibihe byabaye nabi? Yego, munsubize. Murabona ibihe bimeze neza cyangwa byabaye nabi mukurikije ibyo turimo kubona aha ngaha? Ko barimo baratubwira uko, yego baratubwira, barimo baratubwira uko biraza kuba bimeze. Pawulo urakoze, ibihe bimeze nabi. Mu magambo make, ikibazo gikomeye gihari iki ni inzara. Hari inzara, hari inzara ikomeye. Mu magambo make, reka mbabwire ngo inzara mubona mu madini, inzara mubona abanyamadini bafite uyu munsi wa none, ko batazi, abantu batazi ibyanditswe byera, abantu batazi ubuhanuzi, kuba abantu batazi aho ibihe biva n'aho byerekera, n'umwijima Satani yazanye muri iki gihe, awuzanye urakomera, abanyamadini bagenda bawuhererekanya n'uyu munsi wa none. Ni gute abantu baturuka mu gitondo babyina, bagaturuka mu gitondo basezeranira abantu ubuhanuzi bwiza, bagaturuka mu gitondo bizeza abakobwa kubona abagabo n'abagabo kubona abagore n'abagore kubona amafaranga, bakizeza amadini kubona abayoboke n'abanyapolitike baza kuyasengamo, ariko abantu ntibabone umwanya wo kwiga ijambo ryitwa handitswe. Iki ni ikibazo gikomeye. Iyi nzara nagira ngo mbabwire ngo ni igihe kidasanzwe cyabayeho, kandi iki gihe cyarakomeje. Rero iki cyari ikimenyetso cy'uko ibintu bimeze nabi. Urugero rw'ingano rugurwe idenariyo imwe, n'ingero 3 za seyiri zigurwe idenariyo imwe, no amavuta na vino ntugire icyo bitwara. Ibi bintu birababaje cyane. Tutange hari amagambo akomeye cyane, yantangaje. Reka nze mbe ahantu aya magambo nahoze nyasoma. Yes. Igitabo nahoze ndimo gusoma, wenda nze ndebe igitabo nahoze ndimo gusoma, igitabo nahoze ndimo gusoma, ariko cyafashije cyane. Se yagufashije gute? Namigisho ya kera nari gusoma kuri internet, namigisho ya kera nahoze ndimo gusoma kuri internet, barimo gusobanura ibigendanye n'ibi ngibi. Reka nze ndebe ayo misho mbabwire
download babyanditsemo yes kubona umwaka narimo kubona ko kimwe mu bintu bikomeye nyabereke yego agire umuntu ufasha arebe murebe online ni biragaragara yuko yari inyigisho twize yego nta migisho byinshi isabato twize nabibonye kuri internet ariko ntabwo nabashije kumenya umwaka aho barimo gusobanura the 7 seals barimo kwerekana cyari icyigisho cy'atanu wenda basaba yuko twareba umwaka bishobora kuba ari mu mwaka 2009 ntabwo ndabimenya neza ariko inshuti zanjye ndagira ngo mbabwire amagambo akomeye ariho hano nuko bagaragaje neza yego murakoze cyane ubwo nagira ngo tugende dusangira amagambo akomeye ikimenyetso cya gatatu murebe icyo bisobanura aya magambo arakomeye cyane ni gatatu ku ifarashi yego ifarashi ya gatatu murakoze cyane ndatekereza nize gutya niba murimo kuyasoma mushobora kuyafotora murabibona neza n'amigisho bari barimo kugaragaza neza hano yuko ukurikije uko ubuzima bwari bumeze ariya magambo nari ndimo kubasobanurira ngari yaho ari muri iki gitabo cy'icyigisho cy'ishuri ryo ku isabato nifuza yuko mwaza kuza kubikurikirana muraza kuza kumenya icyo ari cyo mushobora kwandika kuri internet the 7 seals ushobora kuza kwandika kuri internet the 7 seals magingo ntabwo ndamenya iki cyigisho ngo ni icya kangahe ariko biragaragara ugiye kuri internet ushaka kumenya ubusobanuro bw'ibi bimenyetso birindwi aya ni ijwi yasohotse mu itorero ryacu abisobanura babanje kugaragaza yuko mu buzima busanzwe bwo mu isi mu gihe cya Yohana ingano seri amavuta na vino byari ibimenyetso byerekana ko ubuzima bushoboka ndetse badushyiriyeho isomo ryo gutegeka kwa kabiri igice cya 11 kugira ngo mbabwire inshuti zanjye aho nshaka yuko tugeza ubu niho turimo kwihutira kugera gutegeka kwa kabiri igice cya 11 gutegeka kwa kabiri igice cya 11 umurongo wa 14 haranditse amagambo akomeye avuga ngo nzavubira igihugu cyanyu imvura mu bihe bikwiriye imvura y'umuhindo n'iy'itumba kugira ngo musarure imyaka yanyu y'impeke na vino yanyu n'amavuta ya elayo yanyu mu magambo make kuba yaruseho zeze vino ikaba ihari n'amavuta akaba yeze byari ikimenyetso cyerekana yuko Imana iri mu bwoko bwayo noneho rero kuvuga yuko ibi bintu byabuze byagaragazaga yuko harimo ikibazo reka noneho tubanze twibaze rero ibi bintu bisobanura iki ndagira ngo tubanze tumenye ese ijambo ry'Imana riratubwira ngo iki nimurebe hano bagiye basobanura icyo ibintu bigiye bisobanura niba dushaka kumenya ingano zisobanura iki ingano nk'uko muri Luka 8:11 ingano zishushanya ijambo ry'Imana yego ingano zishushanya ijambo ry'Imana mu magambo make byakunda niba ingano zabuze ingano zikaba zabuzwe noneho reka tubanze twibaze hano mu gitabo cy'ibyahishuwe barimo baravuga ngo ingano igice cya 6 batubwira iki barimo baratubwira ngo urugero rumwe rw'ingano idenariyo imwe idenariyo yari amafaranga idenariyo ryari igiciro cyari igihembo umuntu yahembwaga yakoze umunsi wose kandi ukurikije amateka y'igice cya 22 agaragaza neza yuko idenariyo ryari umubyizi noneho ikindi kintu gikomeye ni uko none iryo denariyo wajyaga kuriguramo ibyo kurya wakuragamo ibintu bishobora gufasha famiye yose ariko noneho ikintu kibabaje ni kimwe ni uko noneho iyo ibiryo byabaga byabuze ubanza network yongeye kugenda mwihanganeho gake aragaruka
Erega musore ntabwo tukumva ariko ngira ngo aragiye. n'ingero eshatu. Yego Ntabwo ntabwo twakumva. murimo kunyumva. Ntabwo twakumvaga, ubu turakumva ariko n'ubundi ntabwo twakumvaga. Yego murakoze. Rero icyo nashaka kuvuga ngiki, hano ibi bintu birimo birerekana yuko amafaranga yabonetse. Idenariyo ryita amafaranga. Idenariyo reka ryita amafaranga. Birimo biragaragara yuko amafaranga arimo araboneka ariko ntabwo ari kubasha kugura ibyo kurya bihagije abantu. Mu magambo make rero, mu magambo make, iyo ingano zaburaga abantu barwarizaga kuri seyiri. Noneho rero barimo baravuga ngo n'ingero eshatu za seyiri zigurwe idenariyo rimwe. Audio ye turayibuze. Murakoze. Amafaranga umuntu yakoreye ntabwo yabashaga kuba yavamo ibyo kurya. Noneho rero ikintu gikomeye kindi ni ukuvuga ngo naho amavuta na vino ntugire icyo bitwara. Nshuti zanjye, murebe neza muri Bibiliya zanyu muri Amose igice cya 8:11. Amose 8:11, Imana ivuga yuko izateza inzara, itari inzara y'ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa, ahubwo ariyo kumva ijambo ry'Imana. Mu magambo make, inzara yateye cyane muri iki gihe Roma yakuyeho ijambo ry'Imana, abantu batangira kugura agakiza, abantu batangira kuzaza batanga amafaranga kugira ngo bizezwe ijuru. Noneho Roma irangije iby'agakiza irabigurisha, umuntu yapfa kugira ngo bamushyingure bikaba kubigura, umuntu yajya kubatizwa bigasaba ko abigura, umuntu yajya ibintu byose biragenda biragurishwa. Mu magambo make, hateye inzara. Ariko nagira mbabwire, nubwo ijambo ry'Imana ryabaye ingume, Imana yatanze itangazo rivuga ngo naho amavuta na vino ntugire icyo bitwara. Amavuta na vino byashushanyaga iki? Nshuti zanjye, nanone dukeneye kwihuta tukamenya icyo ijambo ry'Imana risobanura. Ese amavuta asobanura iki? Vino isobanura iki? Ibi ngibi ni ibishushanyo bikomeye cyane byerekana umwuka wera, kandi nanone bikerekana nanone bikerekana amaraso ya Yesu. Niba mubyibuka neza, mu gitabo cya Matayo igice cya 26, Matayo igice cya 26 umurongo wa 26, Matayo 26 umurongo wa 26, hano ijambo ry'Imana riravuga ngo iki? Matayo 26 umurongo wa 26. Bari barimo gukora iki? Bari barimo kurya ifunguro ryera. Umurongo wa 26, bakirya Yesu yenda umutsima, awushimira, arawumanyagura, awuha abigishwa be, arababwira ati, nimwende murye, uyu ni umubiri wanjye. Mu magambo make rero, amaraso ya Yesu yonyine niyo ashushanya vino. Kandi nanone tugiye muri Zekariya, tujye muri Zekariya. Zekariya igice, murebe muri Zekariya, harimo amagambo akomeye cyane. Zekariya igice cya 3, Zekariya igice cya 3 handitse amagambo akomeye cyane. Zekariya, yego, Zekariya igice cya 4 hatubwira ibintu bidasanzwe. Marayika twavuganaga agaruka wondi, arankangura nk'uko umuntu akangurwa avuye mu bitotsi. Arambaza, tubonye iki? Ndamusubiza nti, ndarebye mbona igitereko kitabaza cy'izahabu cyose, kandi mbonye n'urwabya rwacyo ruteretse hejuru yacyo, mbona n'amatabaza 7 yo kuri cyo, kandi amatabaza ari hejuru yacyo yose. Itabaza ryose ryari rifite imihehe 7, kandi impande zombi hari imyera 2, umwe wari iburyo bw'urwabya, undi wari ibumoso bwarwo. Ndongera mbaza marayika twavuganaga ni, ibi bisobanurwa bite? Marayika twavuganaga arambaza ati, ibyo ntuzi uko bisobanura? Ndamusubiza ni, oya nyagasani. Aransubiza ati, ijambo Uwiteka atumye kuri Zerubabeli ngira ati, si kubw'amaboko kandi si kubw'imbaraga, ahubwo ni kubw'umwuka wanjye, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Rero ahangaha ikintu murimo kubona ni kimwe, nuko umwuka w'Imana wagereranyijwe n'amavuta. Nshuti zanjye, icyo nagira mbabwire ngiki, mwuka w'Imana twongeye kumubura, mwihanganeho gakeya.
na PowerPoint niko tukibona eh PowerPoint ntabwo yaragikora screen sharing. ariko ariho kuri audio aho yavugiraga ariho ariko Okay. nyine afite ntuzafite ikibazo cya network so mwihanganeho gakeya aragiye ubu ngubu arabaye disconnected araconnectinga mu kanya gatoya yaragarutse ntabwo araconnectinga na audio banza bikimunaniye cyangwa mwihangane Turihangana rwose. nta karirimbo se baba bashyizeho niba umuntu akaririmba ndikandishyiraho akaririmbo ndebe ni uko gusa hari buri rimwe na rimwe ngashyiraho akaba oya ndavuga umuntu aririmba Okay. Reka dushyiraho akaririmbo Icyo abana bashaka yagarutse kandi bihagarike Elda uratwumva murakoze cyane Imana ibahe umugisha sinzi niba murimo kunyumva network yose yari yabaye ibibazo Imana ibahe umugisha network zari zitunaniye nari ndimo nihuta nerekera ku musozo ndimo kubabwira yuko Imana yatanze itangazo muri iki gitabo cy'Ibyahishuriwe igice cya 5 nubwo byagaragaraga yuko harimo ibibazo nubwo hagaragaraga yuko harimo ibibazo ariko Imana yavuze yuko amavuta ntugire icyo bitwara Mwuka w'Imana yakomeje kugendagenda mu itorero bucece kandi ikindi kintu kidasanzwe ni uko amaraso ya Yesu yakomeje kuba isomo ku bantu nuko ijambo ry'Imana ryatangiye kuvangwa abantu batangira kurigira ndetse ribingume ariko abantu bafite umwuka w'Imana bakomeje kuzirikana icyo Kristo yabakoreye n'amaraso ye none ibyo byatumye nubwo ndagira mbabwire ngo kubigendanye na mwuka wera kubigendanye n'amaraso ya Yesu kubigende ariko hari ikintu kimwe cyasigaye ku bantu rero nshuti zanjye nagira ngo mbabwire ngo umwijima warongeye urabudika n'uyu munsi wa none ngira ngo abantu benshi murabasha kuwureba hari umwijima wamaze kubudika mu bitekerezo by'abantu icyo nagira ngo mbabwire uyu mwijima wakomeje kubudika kandi n'uyu munsi wa none uragenda ugaragara
reka mbabwire yuko byanga byakunda iki cyari ikimenyetso cya gatatu. Rero ejo twiteguye gukomeza kureba ibindi bimenyetso bine bisigaye, ariko icyo tubonye ni kimwe, ni uko uyu munsi wa none umwijima uri mu mitekerereze y'abantu, umwijima uri mu madini, kuba itorero ritagisa nk'uko ryasaga, biri muri gahunda ya Satani y'uko abantu b'Imana bahabwa indi sura, y'uko abantu b'Imana bateshwa ibyanditswe byera. Rero reka nongere mbibabwire, inzara yarongeye iratera n'uyu munsi wa none murayibona. Amena haleluya, amena haleluya, amena, indirimbo ikaba irarangiye, ugashaka ikintu ukuramo ukakibura. Aho umubwiriza afata Bibiliya agatanga ibitekerezo by'ipusi n'imbeba, agatanga ibitekerezo bya Bakame na Warupyisi, agatanga logike, agatanga iki, abantu bagataha bize, ariko nta jambo ry'Imana bize. Byanga byakunda muzabibona, hari n'amadini abayoboke bayo batakijyana Bibiliya ku rusengero, ahubwo usanga abantu bagenda bifitiye telefone mu ntoki bagatahana telefone, ariko ugasanga abo bantu ijambo ry'Imana ryamaze kuba ingume. Reka mbabwire yuko byanga byakunda urugero rw'indatira, urugero rwo gupima. Reka mbabwire, niba muri ino minsi utarimo kubona uko urya ingano nyakuri, niba utabona uko urya ingano nyakuri ari ryo jambo ry'Imana, niba utabona uko urya seyiri, ukaba ufite ikibazo udaherukana n'amavuta y'Imana ariyo Mwuka Wera, kandi ukaba amaraso ya Yesu nta kintu yaguhinduyeho, umenye ko byanga byakunda propaganda Roma yari ifite muri iriya myaka ari nayo ikiri mu bitekerezo byawe. Ndakwingingira ngo Imana iguhe ubuzima bubyibushye, Imana iguhe amagara mazima, ubone ibyo kurya bihagije abagenzi bajya mu ijuru, ubone ibyo kurya bitunga ubuzima bw'iby'umwuka, ubone ingano zishushanya ijambo ry'Imana, ubone seyiri, kandi nurangiza ubone amavuta, numara by'umwihariko ugire n'amahirwe yo kubona vino. Ibi bintu bizatuma uba muzima, ntabwo uzaba igishushungwe mu bintu by'Imana, uzaba uri umuntu uzi aho ibihe biva n'aho byerekera. Hari amagambo nifuza gusoma twihuta twerekera ku musozo. Hano baranditse ngo, ni kuri paje ni iki gitabo cyitwa umurimo wa Gikristo, igitabo cyitwa umurimo wa Gikristo, ni kuri paje ya 50. Baranditse ngo muri iki gihe ubwo imperuka y'ibintu byose byo ku isi irushaho kwegereza, Satani arakoresha imbaraga zidasanzwe kugira ngo yigarurire isi. Satani arimo arakoresha imbaraga zidasanzwe kugira ngo yigarurire isi, ariko nagira mbabwire, imbaraga Satani akoresha ngo yigarurire abantu bo mu isi basanzwe, n'imbaraga Satani arimo gukoresha ngo yigarurire abanyamadini, aho yashoye imbaraga cyane ni hehe? Ni mu nsubizi. Ari imbaraga, ndagira ngo mbabaze, ari imbaraga Satani arimo gukoresha kugira ngo yigarurire ab'isi, n'imbaraga Satani arimo gukoresha ngo yigarurire abanyamadini, mutekereza ko aho yashoye imbaraga cyane ni he? Ni mu nsubize. Ni mu nsubize rwose. Mubona ari he Satani yashoye imbaraga cyane? Yego, murakoze cyane. Rero iki kintu ni ikintu kirimo kugaragara, kandi Satani niho yungukira. Hano baranditse ngo arimo arategura gahunda nyinshi, Satani arimo arategura gahunda nyinshi kugira ngo yigarurire intekerezo z'abantu no kubarangaza, abavana mu kuri kw'ingenzi kubayobora ku gakiza. Ndagira mbabwire ngo Satani yateguye gahunda nyinshi kugira ngo yigarurire intekerezo z'abantu no kubarangaza kugira ngo bavane ku kuri. Niyo mpamvu uzajya kubona ubone, iyo wapanze gusenga wowe n'umugore wawe, ujya kubona ukabona umuntu aje kubasura. Iyo wapanze kugira ngo mugire umwanya wo gusenga, ujya kubona ukabona haje umuntu cyangwa umuntu araguhamagaye, cyangwa ukabona hari ibintu bije, cyangwa ukabona kuri televiziyo hajeho misiyo runaka wumva washakaga. Ndagira mbabwire ngo Satani yateguye gahunda nyinshi, yaba ku maradiyo, yaba ku mateleviziyo, yaba mu nshuti, yaba mu ki, ndetse no mu nsengero zacu hari gahunda zidasanzwe Satani agenda azanamo kugira ngo zitume abantu bata uburyohe bw'ibyanditswe byera. Niyo mpamvu uyu munsi muzabibona mu matorero menshi ya Gikristo, umuntu iyo abwirije akarenza iminota 50 agendera ku bihe bya kera, uriya muntu ntago. Uramutse ugiye kubona ukabona haje umubwiriza akubwirije iminota 5, wabigenza ute? Abantu bataba bavuga bati twabonye umubwiriza udasanzwe.
rero ibi ni ibimenyetso by'inzara. Abantu ni iki kiranga inzara? Ni igiki kiranga ibimenyetso by'inzara? Nshuti zanjye, ibimenyetso by'inzara birangwa n'iki? Birangwa n'uko umuntu ashobora kubona ari munini ariko izuba ryarasa ari ryinshi akazungera. Reka mbabwire yuko nshuti zanjye, uyu munsi wa none tugiye guhura n'ibihe bikomeye ku buryo abantu batimenyereje kurya ijambo ry'Imana bazazungera. Byanga byakunda, ukeneye imbaraga. Hano baranditse ngo muri buri mujyi abambari ba Satani bakora ubutaruhuka bare mu dutsiko tw'abarwanya amategeko y'Imana. Muri buri mujyi Satani arimo aregeranya abapagani, arimo aregeranya abanyabyaha, kandi muri buri mujyi Satani arimo arashaka uburyo yabibura ibintu Imana yashyize mu bantu. Baranditse ngo kandi abambari ba Satani bakora ubutaruhuka bare mu dutsiko tw'abarwanya amategeko y'Imana. Umushukanyi ukomeye ari ku murimo kugira ngo ateze urujijo no kwigomeka, kandi abantu barimo baruzuzwa umurava udahuje n'ubwenge. Abantu barimo baragenda bambara mu bintu dusigaye dukora, nta bwenge dusigaye dushyiraho, nta bwenge tugishyiramo mu bintu turimo kugenda dukora. Umuntu asigaye avuga ibintu ku ruhimbi ukibaza ariko si uriya muntu koko ubwenge bw'Imana buriya yarabufite ngo avuge ariya magambo? Muzabirebe, ubwenge nta buhari. Satani yujujemo abantu morali, yujujemo abantu imbaraga ariko zidafite ubwenge. Hano kuri paje y'152 muri iki gitabo baranditse amagambo akomeye, barandika ngo inshuro nyinshi bibasha gusa naho Uwiteka yibagiwe akaga itorero rye ririmo ndetse n'ibikomere riterwa n'abanzi baryo, nyamara Imana ntago yibagiwe itorero ryayo. Mu magambo make hano barakomeje barandika ngo nta kintu na kimwe muri iyi si Imana izirikana ku mutima wayo nk'itorero ryayo. Amen. Nubwo Satani itorero yarihinduye akarihindura umutuku rivuye ku mweru, akarikura ku mutuku akarihindura umukara, Imana ntabwo yigeze itererana abantu bayishaka mu itorero, yarabagumanye. Uyu munsi wa none nubwo twabona situasiyo zisa nabi mu nzu y'Imana, nubwo twabona ibintu tubona ari bibi cyane mu nzu y'Imana, dukwiye kumenya ko Imana irimo kandi Imana ikunze itorero ryayo. Hano baranditse ngo ntabwo ari ubushake bwayo ko amategeko y'isi yakwanduza amateka y'itorero. Ntabwo ari ubushake bw'Imana. Ntabwo Imana yigera isiga ubwoko bwayo ngo butsindwe n'ibishuko bya Satani. Imana izahana abantu bayihagararira nabi, ariko izagirira imbabazi abantu bose bihana babikuye ku mutima. Reka nsoreze ahangaha ngusaba kwihana ubikuye ku mutima. Kandi nagira ngo nkubaze, ese ujya kubatizwa ko wari umeze nk'ifarashi y'umweru, ubona muri ino minsi usa n'iyihe farashi? Hari abamaze guhinduka ifarashi y'umutuku, barimo kurwana intambara z'amaraso n'amatiku. Hari abantu bamaze kumera nk'ifarashi y'umukara. Hari abantu bishwe n'inzara mu by'Imana. Hari abantu baheruka kwiga bajya kubatizwa. Hari abantu baheruka uburyohe bw'iby'Imana bakinjira mu bintu by'agakiza, ariko uko bagenda barushaho kwinjiramo imbere mu bintu bya gahunda z'itorero, akaba ariko barushaho kuba abapagani, kandi izo gahunda zakagombye gutuma bamenya Imana. Nshuti zanjye, nagira ngo nkubaze, ubona umaze Satani amaze kuguhindurira ibara kangahe? Ushobora kuba warabanje uri umweru ugahinduka umutuku ukaba uri umukara. Mu minsi iri imbere y'ubuhanuzi isi uzagira irihe bara? Uzagira ibara rigajutse se? Nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire ngo Kristo yasize mu itorero ryera, kandi azagaruka gutwara itorero rye nanone ryera. Amen. Imana imfashe kugira ngo impindure uwera nk'uko ijambo nigisha, ijambo nsoma ryera, kandi nawe abe ariko Imana iguhindura kugira ngo tumenye aho ibihe birimo kwerekera. Imana ibafashe mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Iteka Mana nziza, izina ryawe ry'icyubahiro. Turimo kwiga ibihe itorero ryawe ryaciyemo n'ubucakura bwa Satani, ariko reka tugushimire yuko igitabo gituma tumenya amateka aho yerekera niwe wakibumbuye. Muri uyu mwanya ndakwinginze ngo abana bawe nabo ubabumburire igitabo cy'amateka y'ubuzima bwabo, kugira ngo bamenye uko bari, bamenye n'aho ibintu bigeze bizamba, kugira ngo bahe kwihana nyakuri, bongere bagaruke imbere yawe baneshe, kandi bahore banesha. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Urakoze. Amen. Urakoze cyane Elda. Tugushimiye cyane ayo magambo meza utugejejeho. Tumaze kwiga, twize byinshi, ariko amabara wakuntu
ibintu byagiye bihinduka cyangwa bihindura isura, twebwe se duhagaze hehe? Imana idufashe, iduhe kumvira Mwuka Wera, iduhindure kugira ngo ubwo Yesu azaza ku bicu tuzabe twiteguye kandi dufite ibara rikwiriye kugira ngo tuzajye kumusanga aho yagiye kudutegurira. Sister Mire, turakwakiriye kugira ngo uduhe indirimbo turebe gahunda iri bukurikireho. Amen. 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 Nyemerera ngendane nawe mwami nk'uko Enoki yabigenjeje, Nowa ndetse na Aburahamu bagukurikiye kugeza iherezo. Abo bakurambere bacu barihanganye baragukurikira mu bihe bikomeye cyane, nibadashuka kureka inzira zawe. Nyemerera ngendane nawe mwami wanjye, naho tagendanye nawe. Nyemerera ngendane nawe mwami wanjye, naho nabasha kwigeza tutari kumwe. Uru rugendo rwo kwambuka isi ntawarubasha atagendanye nawe. Njya ntekere zibya Nawomi, inginga Rusiye kumukurikira. Rusi ati sinava kuri kuko ndakubona n'Imana y'ukuri. Nyemerera ngendane nawe mwami wanjye, naho nabasha kwigeza tutari kumwe. Uru rugendo rwo kwambuka isi ntawarubasha atagendanye nawe. Nyemerera ngendane nawe mwami wanjye, naho nabasha kwigeza tutari kumwe. Uru rugendo rwo kwambuka isi ntawarubasha atagendanye nawe. Ndagusaba umpe kumasha wahaye Pawulo ndetse na Sitefano, nguhamye kugeza ku gupfa, kuko hirya y'urupfu hari ubugingo. Nyemerera ngendane nawe mwami wanjye, naho nabasha kwigeza tutari kumwe. Uru rugendo rwo kwambuka isi ntawarubasha atagendanye nawe. Nyemerera mwami wanjye, tutari kumwe. Uru rugendo isi ntawarubasha atagendanye nawe. Uru rugendo rwo kwambuka isi ntawarubasha
atagendanye nawe. Uru rugendo iyi si ntawarubasha atagendanye nawe. Amen. Wow, Amen. hallelujah. What do you Amen. say, church? Amen. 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 Urakoze cyane Amen. Sister Mire, urakoze cyane rwose, Imana iguhe Amen. umugisha. Indirimbo Amen. nziza cyane igendanye n'insanganyamatsiko n'icyigisho tumaze kwiga. Imana idufashe muri uru rugendo turimo ngo tuzarugende neza nk'abakurambere bacu. Ubu rero tuzi ko dufite abashyitsi benshi kuri uyu murongo batugendereye uyu munsi, ariko muri aka kanya tugiye kwiga amigisho. Turabasaba ngo niba bashoboye kwihangana twakwigana nabo kugira ngo nyuma y'amigisho tubakire mu buryo burambuye. Imana ibahe umugisha. Ubu mwanya ni uwa Elder Jonathan kugira ngo twige amigisho. Murakoze. Urakoze brother Charles. Sinzi ko mureba nashyizeho presentation, sinzi ko muyireba. Yes, we are. Turayireba. Okay. Intuza lesson iyi wiki yavugaga ngo seeing people through Jesus' eyes. Twatangira rero kansabe madamu wanjye adusengere. Murakoze. Twicisha bugufi. Uteka Mana yacu, Mana nyir'urukundo, twongeye kugushimira gahunda zose wayoboye kuva mu gitondo kugeza uyu munota. Ni ukuri Mana, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Twongeye kukwishyira imbere Mana, tugiye kwiga aya migisho. N'isi n'ijoro turakwinginze gukoresha umugaragu wawe akwiye gusobanura Mana nyagasani, kugira ngo twese turusheho kujijuka no kumva ibyo ushaka ko tumenya, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Murakoze cyane. So kureba abantu dukoresheje nk'amaso ya Yesu, nk'uko Yesu abareba mbese. Intuza nashakaga ku cyumweru hari writing yaririho nahashatse kudariyotinga, and I wanted to read this. Ahangaha ni Pastor Mark Finney wayanditse, ariko he basically crafted the picture. Hari ukuntu yatekereje picture y'iyi lesson n'ukuntu Yesu areba abashaka ko bamumenya in a very, very good way. So aravuga ngo Jesus is the mass soul winner. By watching the way Jesus worked with people, we learn how to lead others to a knowledge of salvation through Jesus Christ. Journeying with him through the crowded streets of Jerusalem, the dusty path of Judea, and the grassy hillside of Galilee, we discover how he revealed the principles of the kingdom to seeking souls. And this is the one I'm going to read is the most important. Jesus saw all men and women as winnable for the kingdom. Do we actually do the same? Do we see everybody we meet as winnable for the kingdom? He saw each one through the eyes of divine compassion. He saw Peter not as a rough, loud-mouthed fisherman, but as a mighty preacher of the gospel. He saw James and John not as quick-tempered, fair radicals, but as enthusiastic proclaimers of his grace. He saw the deep yearning for genuine love and acceptance in the hearts of Mary Magdalene. The Samaritan woman and the woman with the issue of blood. He saw Thomas not as a cynical doubter, but as one with sincere questions, whether they were Jew or Gentile, male or female, a thief on the cross, a centurion, a demon-possessed madman. Jesus saw their God-given potential and viewed them through salvation's eyes. Just bear with me 1 second.
Okay, so let's continue. So, how did Jesus see people? He saw people with sympathy. He considered each life to save. He saw what they would become if they accepted salvation. Iyo akureba nawe, iyo areba nanjye, ntabwo areba uko tumeze, ahubwo he sees what we would become tumwemeye. Yeah? Each person was variable and unique for Jesus. Harmonitari kuri military ko, since what we can debe. Let me give me 1 second. He saw each person. He saw each person was saved and variable. Therefore, he treated everyone in a special way, very uniquely, and didn't despise anyone. Tugomba kwiga ibi byigisho kuva kuri Yesu. Yeah, yicarana nabo ari possessed by demons, ari umusambanyi, ari nka Zacchaeus, ari both yaba treating in a special way. Reka turebe, I'm going to be quick kuko ndashaka kuza kudiscussinga nyuma. Lesson y'uyu munsi bivuga ngo the second touch, a lesson in acceptance, the begin where you are. Ahanga ni ukuvuga ngo dutangire ngo ijya kurishera ku rugo, dealing with these difficult people and taking advantage of every opportunity. So reka tubanze turebe the second touch. Ntuza memory verse iravuga ngo ya Mark 8:22 ngo then he came to Bathsheba and they brought a blind man to him and begged him to touch him. Aba ntago bamuzanye gusa, baramuzanye, ntago yizanye. Baramuzanye kandi basaba imbabazi Yesu kugira ngo amufate, amukoreho, amukize. So let's look at how this miracle itself. Some friends brought the blind man and begged, beseeched, implored, and exhorted Jesus to heal him. Harya twebwe iyo tubonye abantu turabareba tugasanga natwe tugomba kubazana kwa Yesu, tukaba twakwinginga tukajya ku mavi tugatakamba tukarira turira Yesu ngo abakize. Ndabizi ko dufite prayer group mu gitondo 6 o'clock and we pray for people. Ariko bagenzi banjye, the Bible says pray without ceasing. Tujye duhozaho. Hari bamwe bashobora kuba banarwaye badashobora no kwisengera, kandi we know that very well. Turiho kugira ngo dusengere tubasengere. Icya kabiri, Yesu took him aside. Yesu ngo yagendanye nawe. This is the only miracle where Yesu yavuze ati kamfata uyu muntu muvane muri aba bantu, ntabwo batubwira yuko abigishwa be bamukurikiye, ariko yaramujyanye to have quality time with that person. Arangije, after the first touch, he asked him if he could see anything. Umugabo aravuga ngo the blind man, he said he can see people as if they are trees. Arongera aramukoraho bwa kabiri. Amaze kumukoraho bwa kabiri nibwo umugabo yarebye. So many people will never come to Jesus unless someone with faith brings them to him. Uyu yabonye abantu bizera bafite faith than even ntabwo tuzi ko uyu mugabo w'impumyi yari yizeraga, ariko abizeraga nibo bamuzanye. Well, sometimes we may need a second touch from Jesus. Nituzana n'umuntu tukamubwira ibyo by'agakizo, ntabyemere, tumenye yuko natwe tugira second touch, ntitujye giving up. I was trying to think, yarebaga nk'abantuza ngo I see a men as trees walking. Niko yabwiye Yesu. Natekerezaga yababonye nk'ibi biti biri mu box ya kabiri, yababonye nk'ibi biti uri mu box ya 100 ya gatatu, cyangwa yareba gati. I could actually imagine atangiye kureba bwa mbere. How did he see the men as trees walking? It is possible that we too do not see people clearly.
hari ubwo dushobora kureba umuntu tukavuga ngo uriya ngo niyo wamugira ute byanga byakunda ntashobora kwemera Imana. Are we also seeing men as trees walking? Do we sometimes amaso yacu abahumye ntiturebe neza tukaba dufite igihu tujye dusaba Imana idufungurira amaso? Noneho the question was muri kuri ntuza ngo what do you think leads us at times not to see people clearly? Ni icyo umuntu wese agomba wenda turi biganire tugomba kwibaza. Kuki ndeba umuntu nkavuga nturiya ntabwo rwose nishaka mubireke ntabwo azemera. Reka nihute. Aha kabiri ivuga ngo lesson of acceptance. Ngo but he needed to go through Samaria. Yesu baramubwiye yaravuze ati ndashaka guca Samaria. Samaria abisirayeli bangaga gucayo kubera bangaga abasamariya. Barabangaga koko. Nta n'ikintu cyiza cyabagayo. Hari barazi ko ari abantu bacira urubanza nta kundi. Ariko Yesu aravuga bagiye gusubirayo bajyaga aravuga ati ndashaka guca Samaria. Abantu zaba abigishwa bagomba ko baramubaza ngo amatwi yacu arumva neza cyangwa. Ariko Yesu yari afite mission. Natwe twebwe se tujye twanga guca ahantu kubera twahaciriye urubanza. Yeah? The relationship between Jews and Samaritans was quite tense. The Jews used to take a detour to go from Judea to Galilee, not to go through Samaria. Banagendaga nubwo byabatwaraga amasaha menshi ariko badaciye muri Samaria barabigiraga. However, Jesus see beyond race, culture, sex, and religion. He knew that there were people in Samaria who needed salvation. So his mission was to bring it to them. Hari abantu tujye tureba, hari igihe tureba abantu tukavuga ngo bari abantu ntabwo. Hariya ni abasambanyi, bariya ni abadashura, ntabwo rwose niyo wabazanira ubutumwa ntibashobora. Iyi lesson iratubwira ngo Yesu yarebaga beyond. That's looking through Jesus' eyes. Yarebaga beyond culture, sex, and religion. Kuko buri muntu wese yaje kumupfira. Kanihute. When we see others with God's sympathy, every barrier is brought down. Then there is no more separation because we see them as potential citizens of the kingdom of heaven. Buri muntu wese ureba hanze ahangaha ari umuturanyi ari we mu rugo, he is a potential citizen of God. We may not share or accept their political or religious ideas, but we should always love them and want the best for them. The conversation with uyu mugore w'umusamariya. I like the way usemye ntuza the scripture ya 3 and 34 ntabwo turi bisome, ariko kandi how did Jesus approach the Samaritan woman? What was the woman's response to the conversation with her? What was the disciples' response to this experience? How did Jesus broaden their vein? Yesu muribuka Yesu amaze kugera kuri uwo mugezi yohereje abigishwa be ngo bajye gushaka ibyo kurya. One of the reasons I think personally yabohereje ni ukugira ngo uriya mugore yarabizi neza ko uyu mugore ari buze ashaka ko bariya bari bafite preconceived ntuza racial segregation na nuko bawumva, akaba ashaka ngo ahagere badahari kugira ye kuba karadi cyangwa ngo reaction cyangwa body language ize kuinterferinga with what the Jesus' mission. Yeah? And for bavuga ko Yesu yadupfiriye when we were yet sinners. Yeah? So that we can become righteous. Ariko kuri uwo mugore we, Jesus became a beggar. Yaramubwiye ngo I beg you, give me some water. Yesu yarashoboye kwivomera amazi, ariko yashakaga an ice breaker kugira ngo arebe ukuntu yazanira agakiza uyu mugore. I'm just asking, how far can we go to get people to accept Christ? Dushobora no kugenda tugasaba tukabeginga.
cyangwa tugira gutya tukababwira agakiza twarangiza tukigendera tukavuga tuvuga akazi kacu turakarangije. We need to be genuinely interested in people's salvation to be able to do a good job. Ya kabiri, begin where you are. Utangirira aho uri. ngo ijya kurishera ku rugo. Abigishwa babo ntuza muri John 1:14, one of the disciples says he first found his own brother Simon and said to him, "We have found the Messiah." Even this I was thinking, who in my own home, in my own household, who doesn't know the truth? Who in my brothers and sisters, yeah? When Jesus said goodbye to his disciples, he asked them to preach the gospel in Jerusalem, Judea, Samaria, to the end of the world. Ariko yarabwiye ngo bazatangirira Yerusalemu. Natwe tugomba gutangirira mu mago yacu. The Apostle Andrew set an example and first of all called his brother. Yeah. So where do we? Later, he befriended a lad in Samaria. Jesus made great miracle through him, and then eventually he shared the gospel with the strangers. The first disciple, the Greek men who were looking for Jesus. So yatangiriye mu rugo, yatangiriye kuri barumuna be cyangwa bandi. We can learn an effective method of bringing souls to Christ from Andrew's example, building affectionate relationship with others. Yeah. This quotation in the Sons and Daughters of God said, true ministry effort begins in home. And I'm going to read it. Whenever you take up a duty that lies nearest to you, then God will bless you and hear your prayers. There are too many doing outside missionary work while their own household are left destitute of any such effort, going to ruin through neglect. The first missionary work is to see that love, light, and joy come into your home circle. Let us not be looking for some great temperance or missionary work to do until we have first done it, the duties at home. Every morning, we should think, what kind of act can I do today? What tender word can I speak? I was challenged by that. I challenged thinking every day. Kind words at home are blessed sunshine. The husband needs them, the wife needs them, the children needs them. It ought to be the desire of every heart to make as much heaven below as possible. A soul saved in your own family, and this is very important. Please listen to this. A soul saved in your own family circle or your own neighborhood by your patience, painstaking labor will bring as much honor to the name of Christ and will shine brighter in your crown as if you had found the soul in China or India. Mm-hmm. So before we go out, before we go to preach to others, let's start with our own home. Our own home might be difficult. Our own wives might decide they don't want anything to do with it. Our own husband might decide, please, there's somebody who is drawing on the screen. Can you please stop? We need to start with it. Your children might not want anything to do with it, but please, let me first of all, I'll leave this on the screen instead of wanting to wipe it until we finish. Here, the art of effective soul building, caring relationship. Effective soul winning itangira with relationship. We need to start with people closest to us. Start with people closest to you. Do they sense in your life like someone who is compassionate and caring? Do they see in you peace and purpose that they long for?
is your life an advancement for the gospel? Kuko hari abantu bamwe batazigera bamenya Imana bazayimenyera muri wowe. Yeah, you don't need to be the most educated, and this one really touched me. You don't need to be the most educated person in the world, the most eloquent, the most gifted. However helpful some of these gifts could be if you rightly used. In the end, all you need is your own love of God and your love for souls. If you are willing to witness, God will open the way for you to do so. So no mu mago yacu no mu bana bacu nidusenga tugatakira Imana is opening windows. And there are so many there are so many testimonies as abantu bagize dealing with difficult people. Ahangaha havuga ngo, now then Jesus saw that he answered wisely. He said to him, you are not far from the kingdom of God. But after that, no one dared question him. Hari ukuntu yabonanaga the Sadducees and Pharisees n'iki, ariko ntago yabatonganyaga, ntago yabarekaga. He was dealing with those people in the inappropriate way. And natwe we are told to learn from him in dealing with difficult people. Cyane cyane abantu tuvukana rimwe na rimwe bareba ayo tuvukanye n'abantu ntago baba bashaka kutwumva. N'abana bacu rimwe na rimwe barareba bakavuga bati bakakureba bakavuga bati ibyo byose twarabyumvise kuba turi abana. So sometimes we need, Jesus listened carefully, he asked questions, he revealed the truth gradually, he acknowledged the desire of the hearts, he saw potential in the most despicable people. He didn't consider anyone out of the gospel reach. He saw a reflection of the glory of creation in everyone. He raised their thoughts so that they could discover what they could become. So, Imana idufashe natwe dukukira ibingibi, tube patient, bagenzi banyu. This was challenging to me as well. And probably I can agree, I am one of the difficult people. Niba Imana ishobora kunya-accommodate, why can't I accommodate other people? Well, seeing others through Jesus' eyes means to see everyone as a kingdom, a potential kingdom. So, abasinzi tugende tubegere, abagira bate tugende twe kureba ko tudashobora kugira uwo twakwegera, ntitube nka wa ntuza umukuru wa synagogue bagiye agasanga Samarita ntuza umuntu abajura bamukubise bamusha yaje gupfa akicara hirya kuko atashakaga kwandura. And this is one of the Matthew 11:28 say, come to me, all you who are labor and heavy laden, and I will give you rest. Imana yatubwira, come to me as you are. Uzane ibyaha byawe, uzane ukumeze, njyewe nzako. Icyiza cyacu, God does not leave us the way we are. We go to him the way we are, but when we come back, we are changed. Yeah? Jesus' principle, none have fallen so low, none so vile, but that they cannot be delivered in Christ. So, buri muntu wese yagira agakiza. Let's say continue quickly ko ndashaka ko tuza discussing. Taking advantage of every opportunity. Iyo dusenga mu gitondo tujya hanze nukuye dusaba Imana tukavuga Mana, show me every opportunity so that I can reach out and reach people. Obviously, we can't leave our homes in tumaze disorganizing tugira dute ngo tujye hanze. We need to start with our own homes and then we go out. Here Revelation 3:8 says, I know your works. See, I have set before you an open door and no one can shut it. Yesu yopeneza umuryango nta muntu wese, there is no power that can shut it. Ikindi cya kabiri, even on the reverse, nta mwanzi ushobora gukingura urugi Yesu adashobora gukingura. Niba hari abana bacu, niba hari abafasha bacu umwanzi yadukingira urugi,
ni ugusenga Imana ikadukingurira so that we can. God opens doors to give us a providential opportunity to share the gospel. Ariko iyo dukinguriye, when he opens and we don't share, then that's an opportunity lost and we are accountable for it. The one example is Philip. Philip yabona wa Ethiopian ntuza unique, umwuka wera aramubwira ati dore genda, aramwereka aravuga ati genda ujye kubwiriza uriya. Yeah, we need also to be listening out for opportunities. Ni Paul's trip to Macedonia. Paul ntabwo ashaka kujya Macedonia, ariko yararose ararota umuntu wa Macedonia amurembuza. God opened the door for Paul. Ajya muri Macedonia, and from there he did a lot of work. There are invisible angels eager to lead us through those open doors. Ask God to give you judgment to recognize those providential opportunities and to give you the appropriate words in those moments. We don't have to say our own words. God can give us what to say. However, let me emphasize this. You cannot preach on an empty. Start with God. Fill yourself with the word of God. Kuko niyo yaguha opportunity, you have to share what you have internalized. Okay, in your slide ya nyuma, our Father cares, it says, Jesus came in personal contact with men. He did not stand aloof and apart from those who needed his help. He entered the homes of men, comforted the mourners, healed the sick, aroused the careless, and went about doing good. And if we follow in his footsteps, we must do as he did. We must give men the same kind of help that he did. Imana idufashe kugira ngo nitureba buri muntu wese tujye tumenya ko Yesu yamupfiriye, tugire compassion, dushake kuganira nawe agakiza. Murakoze cyane. I can open it now for discussion and the questions. Yeah, murakoze cyane Eda Jonathan. That is wonderful. You have done. You have presented the lesson in a powerful way. We thank God. There is a writing quotation here in Chaka Gusoma. Those who have the Spirit of Christ